mwisi dufite ibiduci intege. Satani agenda kwereka ibihanga byabo yiciye mu nzira akakubwira ko utabishoboye, uzamubwire ngo iyo nakurikiye niyishoboye, n'ubundi nje sishoboye kurika Imana ishoboye. Satani nakubwira ngo urabona utagiye kumwara, uzamubwire ngo n'ubundi navutse utabigizemo uruhare. Nakubwira ngo ikigali ntuzahashoba, uzamubwira ngo no mu cyaro nta simiye yawe nariye, papura yawe nabonye hoshe. Nakubwira ngo dore ufite umwambaro umwe, uzamubwira ngo navuye mu nda ya mama, nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Ko niko Yobu yasubije inshuti ze, baramubwiye bati Yobu urarangiye, abana bashize, umugore akuvuyeho, ubwo se uri kubona ubuzima butarangiye? Arabwira ngo hoya hoya, haracyari ibyiringiro, nubwo igiti cyatemwa kirongera. Iyo cyatemwe, iyo datole shayisi kitaranduwe, gipfa kuba kitaranduwe, gipfa kuba cyatemwe gusa Imana iguha umugisha. Niba Imana yari yarabimbwiye, gipfa kuba kitaranduwe. Kabone n'ubwo abantu bagikandagiraho bagiye gufungara se, ntabwo bituma kidashibuka. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndanezerewe, nshimye Imana iciye inzira ngatambuka, kandi ikomeje kundindira muri ubu buzima. Imana ihabwe icyubahiro. Nshimiye mwebwe mwese mwemeye kuza gusangira n'Imana, mukaza kugira ngo musangirire n'Imana kuri aya meza. Imana ibahe umugisha. Ku bw'umwihariko ndashimira umushumba wantekerejeho akantumira uyu munsi, akaba yampaye ikaze. Nyakubahwa, nishimiye ikaze mwampaye, kandi ikaze mwampaye nanjye ndaribifurije mu bwami bwo mu ijuru. Nshimiye Imana kuboneka mu iteraniro ry'abera. Niba hari ikintu kinezeza ni ukuba mu iteraniro. Ndahandi hasanzwe wagira ngo ntabwo nzi kuvuga, ariko iyo ndi mu iteraniro ry'abera, abambonyeho bwa mbere nitwa Vestine Nyirapasika, hanyuma ndi umugore ufite umugabo n'abana bane. Ku izina ry'icubahiro ni Mama Baraka. Ndi umukristo mu itorero rya DPR, hanyuma ndi umunyarwandakazi, ndi umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Yewe, banza mbibwiye. Hanyuma nk'uko umushumba bivuze, aha ntabwo ari ubwa mbere, ariko kandi si n'ubwa nyuma. Nahamagariwe gukorera Imana, kandi niba hari ikintu kiryoha ni ugukorera Imana. Imana duhamagaye tutadepoje, ariko abantu barabikinisha. Ntabwo yigeze itubaza imyaka, siko abantu barakaye de. Ntabwo yigeze itubaza akarere, haleluya, pande zose urahari Mana, pande zose urahari Mana, pande zose urahari. Abacuranzi bari he? Mande zose urahari Mana, pande zose urahari Mana we, pande zose urahari Mana, pande zose urahari Mana. Oh, ubana n'abavuka i Kigali, ukabana n'abantu bavuye mu ntara. Pande zose urahari Mana, amashariha niba mutana niwe. Mana,
abazungu ikabana n'abazungu zayi kangasubiremo ni imana ibana n'abazungu ariko kandi ibana n'abazunguza ibana n'abafite abana benshi ariko kandi ibana n'umuntu utari wabyara yego mana duhamagaye idapimye uburebure yesu we iravuga ngo bagasongo nibaze n'abantu baresha n'abanyira pasika n'abaresha nawe twese iravuga ngo ni munsi yego maze Yohana nawe aherutse kwandika ijambo riryoshe aravuga ngo bakundwa turi abana b'Imana aravuga ngo ko tuzasa ariko Kristo niyerekanwa tuzasa nawe Yesu we umwana umwana noneho w'Imana umwana bafite umunane tabura minirivare abayanditswe mu gitabo kiranga mimerere ye ndashimira imana yatugize abana bayo turabana b'imana yego dutandukanye n'ingurube dutandukanye n'inka ibazaga kwavu twavukiye rimwe barakariye nahinka bakundwa turabana b'Imana ariko ko tuzasa ndikurerekanwa bene data icyakora kuri hafi tumenye ibyabaye kuba kera nukuri atangiye umurimo ninayiza usohoza iyakuye Yosefu mu rwobo bene se batarapfa ninayikiri kumwe natwe iyahaye Dawidi kubaho sahura atarapfa tumenye ibyabaye kuba kera natwe bitugezeho nukuri atangiye umurimo ninayiza uso iyabwiye Aburahamu ngo nzaguhindura ubwoko ntitaye kuri skotera mvuze ikinyaruhengeri mvuze ngo kuri sko kandi mwebwe muravuga ngo kuri so nagerageza mvuge mu kinyakigali iyabwiye Aburahamu ngo nzaguhindura ubwoko titaye kuri papa wawe Tera iyo niri kuvugana nawe ititaye ahuvuka haleluya iyabwiye Esther ramubwira ngo nditaye kuri fups titaye ko muri hatari we Esteri we nzaguhindurira amazina ubundi Esteri kera yitwaga Hadasa Esteri papa na mama bari baramwise Hadasa byakomokaga ku giti cyitwa umuhadasi iki giti impamvu papa Esteri yari yaramwise Hadasa amwitirira iki giti ngo cyarangwaga n'ibintu bigera kuri bitatu icya mbere iki giti ngo cyagiraga umuzi muremure wamanukaga ukarenga ubutaka ukadaha amazi yo hasi iki giti ngo ntabwo cigera gitinya ibihe igihe cyose izuba ryaravaga ibindi biti bikuma ariko cyo kuko gifite aho kivoma ndafashijwe haleluya ndafashijwe haleluya kubera ko gifite aho kivoma ngo ntabwo cyakangwaga n'ibi uko niko umukristo wahamagawe n'Imana adakangwa n'ibihe twe dufite aho tuvoma badutega iminsi bagasanga twavomye bakaba bati none azarangira uyu mwaka baramutenga bagasanga twaravomye
teshilese toprize. Bakavuga ngo azafata byaye tukaje gusenga tuvoma tukabya. Bati byararangiye tukadaha. Haleluya. Bagatungurwa no kutubona duhora dutoshe. Ibiciro bikazamuka tugatoha. Tambara zikaza tugakomeza tugato. Bakavuga ngo baduhaye amezi turi I Kigali bagatungurwa no kuba twahabonye gakondo. None uyu munsi wo mfite ni modoka. Aho. Irasa niyi myenda nambaye. Noneho rero ndashimira Imana yashizeho ababyaza b'amasezerano. Yego. Ibyo Imana yakubwiye hari umuntu izabinyuzamo. Hallelujah. Hallelujah. Tama modoka ari mu ijuru. Tama faranga ari mu ijuru. Amafaranga ari hano. Yego. Itwararike. Uwo muri kumwe Imana ishobora kumugira umubyaza w'amasezerano. Aposto Mignoni aherutse kumpamagara ambwiye ati mfite igiterane nshaka kubwiriza I Musanze. Ambwiye ati wanyeme arampenda henda. Wambabarira ukazaza. Nanjye namubwira nti nzaza. Ibaze mvuga ngo sindajyayo. Hari kubura umunsi umwe ati wanyemerera ko ari mwebwe mwatuye I Musanze ukanyingingira sheri wawe umutware wawe ubu sinke muvuga mu mazina ni sheri maze aherutse kuvuga ngo yahenze mama ngo ashaka gusubirisha ngo akajyana izindi ngo ariko rata nanjye ndi kubibona aho gusaza ndi kuba muto. Ubu mfite abantu bari kumwe bati wanyemerera nkasaba marene mbese ba marene babaye benshi urumva arambwiye ati wanyemerera ukambwira umutware kariwe uzi Musanze akadushakira hoteli nziza none wakagenda mbere akazaja kuyidutegurira naho kumbi ashaka kudukorera siripurize. Noneho umva kundi Imana izi gutegura abakozi I Musanze aho twasebeye I Musanze aho batuzi I Musanze aho nakoreye Imana ngenda n'amaguru I Musanze aho natega gutugare twijana I Musanze abariho bampera imodoka. Je kukubwira ngo ibyo Imana itaraguha irabigutwaje. Yego. Aba bantu ko batanyumvise ndabagira. Ibyo itari yaguha irabigutwaje. Ni Imana ishoboye byose. Bantu zibaramanuraga bati niko kutari gukora perime. Kavuga nti baba babuze ibyo bavuga koko. Bati ko tubonye imodoka igutunguye. Eba hari umuntu watunguwe inyira pasika twarabibonye narareze ariko yaramarira ibyishimo
ko namaze igihendira marira y'umubabaro ariko ndashimira Imana kandi namwe ni muhumure aho tugeze hararutaho twahose nawe subiza amaso inyuma umeze uyu munsi siko wahoze siko wahoze ni Imana ihindura amateka Imana ireba mu nda y'ingumba kabona mu ishyanga muyikomera amashi mperutse kubwira abantu ndababwira ni ndashaka gukorera Imana kayimara umubabaro abahanuzi b'ibinyoma bahitera iyi Imana ntabwo igira inzika irazirikana Mana ntabwo igira inzika barokore mutegereze ibyo yavuganye namwe izabikora wowe komeza uhagarare aho mwavuganiye buriya Imana ihagarara kumukiranutsi tole apaisi na kandi ijambo yavuze irinda ibihe n'ibihe nta misozi ihagarara imbere y'ijambo Imana yavuze nta speed govern ifata ijambo Imana yavuze nta Sofia ifotora ijambo Imana yavuze nta muhanga mu kuyobya wayobye iby'Imana yavuze Imana yacu irashoboye oya utana ni wewe wese ayikomera amashi turi guhinga mu butaka bwera ubutaka turimo burera mwanyumvise todene hazi ndashimira Imana itaturebera muri kavukire ndashimira Imana itareba aho twavutse ahubwo igaha agaciro icyo tuzabacu amen muracyari hano mwarambiwe yereka dusome ijambo ry'Imana narimba kumbuye kandi rwose kunda abantu b'Imana kunda abantu b'Imana twageze mu gakiza dusanga aricyo kigondera buzima muranyumvise abadafite imiryango tubona imiryango abari barajugurunwe tubona agaciro muririmbye yararirimbye ngo icyambere Imana nabwe ibesha wakwereka ibyo inzobo Imana igusimbukishe mbonye inzobo zigera kuri eshatu Imana igusimbukije hanyuma nyuma yo gusimbuka izo nzobo mbonye marayika aguhereje kado iremereye Imana irambwira ngo hirya yo gusimbuka izo nzobo cyane ko ari Imana izigusimbukije abari bazicukuye bo bari barekereje nyuma yo kuzisimbuka wakiriwe n'amaboko aremereye kuruta yakujugunye amaboko akwakiriye aruta yakujugunye panu y'ubuhanuzi bukomeye ubyumve ko Imana irambwiye ngo irashaka halebotre de dizeni kukubwira ko ibyo yavuganye nawe yanditse ikongera igasinya Imana irasinye abantu bagiye gutungurwa n'ubuzima ugiye kugeramo abantu bagiye gutungurwa niba hari umuntu ukomeye telegone sense akomejwe n'Imana ni wowe hari abakomezwa n'imiryango yarangira bikarangira ariko ukomejwe n'Imana Imana yibutse ukuntu wanyagiwe wakubiswe wahuye n'ibikurusha n'ibikuvuna Imana irambwiye ngo iguhuhiye mu ngata muraho ni Imana ishoboye byose umuntu akajya kurara muri hoteli atagiye gukora ibya ahubwo agiye kuramburira Imana amaboko Imana umuntu akurira indege nta mwene wabasuye nanjye nari ngiye mu butumwa bw'akazi ka papa wo mu ijoro
karyama nkaruka kagende kavuga ariko mana wanciye iki ndashimira imana itarobanura ku butoni nta mashuri ariko mana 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 mureke mbabwire ni imana yo muri nguma haleluya haleluya igafata icomoro kiruta igikomere wakomeretse ikakomora ntabwo nari nzi ko naryama ngo nsinzire sinari nzi ko narara mu nzu itari kuva sinari nzi ko naryama abana bari ku ishuri nabyaye umwana wa mbere mburi icyo mwambika ndi imbere y'imana ndahera mwana w'imfura mburi icyo mwambika musaza wanjye dukurikirana ajya mu isoko arambwira ngo humura imana izakugirira neza ajya kungurira imyenda y'umwana byaye umwana wa kabiri mubyara bambaze mbura amafaranga yo kwishyura 800 umutwa arambwira ati ndagukunda ariko nta kindi nakora arambwira ngo reka nkubwire nkugire inama ya nyuma arambwira ngo toroka ibitaro twabuze 800 ndatoroka ngifite igisebe maze iminsi ne bambaze ntaho naje kwiyomoza kuko nari nagentorotse mana iranyomora bakaja bakoresha ubuki n'isukari imana ingirira ariko rebu nyira pasika uwo byagenze guco niwe utuye Kigali izina rye niryo ryazamutse ngo ndi mu gihe cyanjye ntabwo ari njye uriho ni Kristo uri muri njye haleluya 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 tuvuka ku mugore muto mu rugo kwa papa papa yagiraga abagore benshi mama niwe mugore muto ntabwo iwacu wakagombye kuva ubwami ariko ndashimira imana yanyuranyije amaboko ahari ubwami bwa satani uyu munsi yicaye ubwami bw'imana iyo ngezano nkabona bakomye amashi nkumva bari ntavuga Kristo we wanciye iki wanciye iki wanciye iki umuntu akicara agatekereza kuri nyirapasika akamugura imodoka 1,800,000 n'igice kamereza kontake imana nzayikorera ntabwo izigera yicuza ntabwo izigera yicuza ntabwo igisubizo kizigera gituma nakorera imana imana itanga ibisubizo byo ntago bizana imana nzakorera imana nta kintu na kimwe cyatuma nakorera imana nta kintu na kimwe imana izakomeze kunshoboza igihe cyose mpora nibuka amateka nawe nkwifurije guhora wibuka amateka iyo wibutse amateka ntiwica amategeko njya nibuka njya kuvumba umuceri ngasezera inshuro zirenze 10 kugira ngo bangarure bampe umuceri ariko uyu munsi ngo sindi kurya umuceri ngo ndi kuri regime akakanya ngubwo ngo nshaka kugabanya ibiro rekeraho kwiheba ibyitari yaguha irabigutwaje ni imana yica amagambo bavuze igashigikira ico yavuze ca mbere imana yacu ndibesha oya ica kabiri gira imbaba ica gatatu ijambo yivugiye ubwayo Agachu
Imana ni Imana ishoboye byose. Mureke dusome ijambo ry'Imana. Ndabakunda mwese kandi mbifurije guhura n'ibyo Imana avuganye namwe. Muhumure twahisemo neza. Ni umugabo udaharara ngo hararukwe. Ni umugabo utumva amabwire. Byo bakuvugaho ntaco bizamara kuko ntiyumva amabwire. Niba hari ikimana yakubwiye uyu munsi utuzushire mumu. Ntabwo Imana yashizweho n'amatora ngo wenda tugire ubwoba. Murekeraho ariko nzagaruke. Mwankunze cyane. Tera haleluya. Kote dinaye nta ndwara idakira uzigera urwara. Amen. Diabete, kanseri ariko mana we. Bonye umuntu azanye isaha nini araza araguhereza. Ngiye kubona mbona muri ya saha handitsemo ngo urukingo rw'indwara zidakira. Haleluya. Ntabwo uzicwa n'impanuka. No, hari umumotari wari ukwitambitse kagukoresha impanuka. Uyu mumotari yari atumwe na shitani kugira ngo amaguru yawe yangirike, ariko Imana irambwiye ngo ayo maguru yabyiniye Imana. Ntabwo azacika. Uwo muri kumwe Imana irambwiye ngo ikoze igitangaza ku buzima bwe. Irambwiye ngo wari uri ku ntebe y'igisuzuguriro. Imana izi kureba iteretswe, igukuye kuri iyo ntebe y'igisuzuguriro, ikwicaje ku ntebe y'icubahiro. Imana irambwiye ngo igukuye ku gasozi k'umuruho, iguteretse mu butaka bw'umugisha. Munyemerere turambure Bibiliya. Ndabakunda. Ndimo mbona marayika hano mu iri teraniro, buri wese ari kumuhereza urupapuro, ari kumubwira ngo ngaho andika ibyo ushaka, ndaje nkuzanira igisubizo. Buri wese marayika ari kumuhereza urupapuro, hanyuma nkabona rwa rupapuro ruhise ruhesha agaciro izindi mpapuro zose. Igitabo cya kane cy'amateka, igitabo cya Rusi, igice cya mbere, turasoma umurongo wa 16. Muranyemerera tubirindukeho gato, dusome no mu bice bibiri umurongo wa 11. Rusi igice cya mbere umurongo wa 16, turaza gusoma no ku mu bice bibiri umurongo wa 11, page 256. Ariko abantu mwateranye Imana ibaha umugisha. Rwose ndi kubona kamera. Kamera. Kamera nini cyane iruta izingizi muri kubona. Mbonye iri kugera kuri buri muntu wese.
hanyuma numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo Imana irashaka kwifotozanya n'umuntu wese wicaye mu iteraniro. Haleluya, haleluya. Witware neza, Imana yururutse ngo mwifotoranye. Amen. Kandi iyi foto izahora imbere y'Imana. Ntabwo inyagirwa, ntifurika, ntibayiba, ihora imbere y'Imana. Imana iyireba yarangiza ikibuka uyu munsi. Yego. Muraho. Dusome mu izina rya Yesu. Ndabakunda gusa kandi rwose utabakunda yaba afite ikibazo gikomeye, kuko mbonye marayika ari gutanga n'amavuta ngo abantu ngo nibisige, kabona ibikomere biri gushira, kabona abantu bari gucuruza. Abantu b'Imana, Imana irabibutse, Imana irabatabaye, mumaze iminsi mukakaye, ariko Imana buri wese imuhuje n'icyo akeneye. Amen. Mbonye indwara ziri gukira, mbonye turi guhindurirwa ibyiciro, mbonye turi guhindurirwa. Ukunzwe n'abanyamahanga bakwitayeho, Imana isutse umugisha wawe iwunyuje mu banyamahanga batitaye aho uvuka, batitaye iki. Ngiye kubona mbona abantu baragwerekeje ku kibuga cy'indege, ujya hanze utagiye kwivuza, ahubwo ari amasezerano yawe ari gusohora. Ugaragiwe nk'umwami, mbona biri kunyura kuri YouTube. Mana irambwira ngo muteretse mu masezerano ye uyu mwaka utararangira. Haleluya, haleluya. Dusome. Kadusome mu izina rya Yesu. Iminota bampaye si ubu ntirangira. Ehe. Hajye ubwo Ninde wari ugiye kunsomera? Ndahari. Ngaho soma ariko nanjye nzi gusoma. Nacyereka nanjye ntwari uwo mugisha. Mana iguhe umugisha. Amen. Kandi mbonye umuntu ari kuvuga ngo inzu ngo ivemo, ngo ugiye kwinjira muri iyi nzu nshasha ya etaje. Noneho iyo etaje mbona hari pisine, mbivuze neza ra? Mbona hari akajaride keza, hariho na bya bindi abana bakiniraho. Haleluya, haleluya. Mbona utwana turi kwicunda kuri ibyo. Ndi kwimuka vuba, ntabwo mbizi. Haleluya. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwire ngo muhaye inzu nziza. Hallelujah. Abantu bazajya baza kureberaho pura. I receive. Mbonye aparitse ikimodoka cyiza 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 cyiza. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo ngiye kumuha, nongere muhe, komeze muhe, kugeza ubwo nawe abaye umuterankunga w'abandi. Hazodwetizo onehovi brizine. Hanyuma Imana irambwira ngo kandi ibyo ntibizatumagwa, ahubwo akomeje kunyuba hano mu bisu. Haleluya, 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 haleluya. Ngaho somo. Reka dusome mu izina rya Yesu. Rusi aramusubiza ati, winyinginga kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe izaba Imana yanjye. Amena. Ho! Ariko Mana we, aho uzagwa niho nzagwa, aho uzagwa niho nzagwa. Bahamambe ntihazagira ikizantandukanya nawe atari urupfu. Uwiteka ntihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu. Uwiteka azaba impore ndetse bikabije. Umurongo wa 18. Umurongo wa 18. Abonye yuko amaramaje kujyana nawe arorera kubimubwira. Amen. Amen. Dusome ibice bibiri. Umurongo wa 11 ari ijambo rivuze ngo Bowazi aramusubiza ati, bansobanuye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose, uheraho umugabo wawe yapfiriye, kandi yuko wasize so na nyoko.
n'igihugu wavukiyemo ukaza mu bwoko utaruzi 12 uwiteka kwiture ibyo wakoze ugororerwe ingorano itagabanije n'uwiteka Imana ya Isiraheli wahungiye munsi y'amababa ya haleluya mwakire neza ijambo ry'Imana tujye kuganira ku ijambo rivuga ngo kumenya guhitamo neza kumenya guhitamo neza bahaye ikaze mu ijambo ry'Imana kandi ndimo mbona buri wese yakira umuzingo aba bantu turi kumwe bose mu iteraniro Imana ibigishe bibiliya Imana ibigishije bibiliya ko mbonye umuntu aduha umuzingo buri wese akarya akongera kuza kongera karya Imana irambira ngo buri wese imwigishe bibiliya Iyi ni inkuru ndende nshaka kuvugaho mu gihe gito umugabo witwa Elimeleki yaratuye ahantu yitwa I Betelehemu hanyuma inzara iza gutera I Betelehemu iyi nzara ni ya 10 yabayeho na mfite umwanya muto tuzongera kwaganira mfite umwanya niyo mpamva ari igitabo cy'amateka hanyuma uyu mugabo witwa Elimeleki kwihanganira inzara biramunanira kandi Betelehemu arasobanuka ngo ni mu nzu y'imitsima kwihanganira biramunanira abwira umugore we witwa Naomi aramubwira ngo nibasuke bajimo wawe bari bafite abana b'abahungu babiri uwitwa Maharoni n'uwitwa Kiliyoni hanyuma rero Naomi ntabwo yari gusuzugura umugabo we birangira Naomi akurikiye umugabo bageze I Mowabu I Mowabu na havumwe hafite amateka mabi hanyuma bageze I Mowabu Elimeleki ahunze inzara agiye I Mowabu ngo hareze agezeyo Bibiliya igereranya imyaka 10 arapfa yahunze inzara ahuriyeyo n'urupfu maze gupfa abahungu be baricara babwira mama wabo ati nditwaheranwa n'agahinda umwe arongora uwitwa Rusi undi arongora uwitwa Urupa hanyuma nabo gekiza kugera barapfa ariko Rusi mu gihe gito yamaranye n'umugabo we yakibyaje umusaruro yaganiriye n'umugabo we mu gihe gito kiyarangara bwa ngo muri iki gihe ndi kumwe n'umugabo kwiye kukibyaza umusaruro akajya abaza umugabo ati mbwira amateka y'iwanyu mugabo akamubwira ati wacu ni Betelehemu hateye inzara ariko nubwo hateye inzara hitwa mu nzu y'imitsima akamubwira ati wacu wasonze uyu munsi ariko ejo ukarya kuko ni mu nzu Rusa agahita bibika Mugabo akamubwira ati maze rero twebwe turi n'ubwoko bwahawe umugisha. Rusi akaba arabibitse. Urupfu we igabanye n'umugabo cyamupfiri ubusa ntiyigeze amenya amateka. Agendera mu kigare. Bene nk'abo turabafite udashobora kumubaza iyava ngo umubwire ngo amenye yajya mbese yibere mu rungabangabo. Kandi n'ubundi urupfu birasobanura umusubira nyuma. Hanyuma rero Rusi niwe nashatse kuvugaho cyane mu gihe gito yakibyaje umusaruro igihe cyawe ntuzemere ko kigupfira ubusa Imana ikuzanira igihe kugira ngo wige kandi uvemo uri umuhanga hanyuma bombi bitwa abapfakazi ariko Rusi cyo yamurushaga yarabitse amakuru afatika Nisibabona dusa nabandi ariko twebwe dufite amakuru afatika kubera ikituzi bizaba kandi bitaraba ndafashijwe twebwe tuzi bizaba kandi bitari pya hanyuma Naomi ibyago bimubayeho naribajije ndavuga ni kubera iki Elimeleki yapfuye abahungu be bombi bagapfa
Naomi ntapfe, Naomi yarashanwe ntabwo yari yagiye. Ndashimira Imana izi ko turi mu isi. Ubu butaka twirirwaho Imana izi ko ari ikibuga cya Satani. Nubwo bimeze gutyo, Imana iduhagararaho. Niyo mpamvu umurimbyi arimye ngo nyura mu misozi, kanyura no mu mataba, aravuga ngo hose niko handusha umutima, ariko asoza avuga ngo nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe. Ndashimira Imana ko izi ko turi mu isi, izi abajanwa, izi n'abagiye, izi ko tugerageza uko dushobora. Humura, aho utuye Imana irahazi. Ntabwo guturana na ntuza bizatuma kurimbuka kwe, ntabwo bizatuma urimbuka. Aho baburiye niho tuzabonera umugisha, aho baguye twebwe tuzahacika, kuko dufite amakuru. Muraho. Twibaza ariko barahebye. Ahirwa uwacaniwe n'Imana. Njya koko uwacaniwe n'Imana. Iranamwenyegereza. Ko twatewe mu rugo rw'Imana. Tuzashishira mu bikari byayo. Agasura dufite ni Yesu, ibyishimo dufite ni Yesu. Twibaza ariko barahetse, ahirwa uwacaniwe n'Imana. Urekeraho Naomi abaririza amakuru bati iwacu ndahazi, n'ubundi umugabo yanzanye ntashaka, reka mbaririze menya amakuru y'abaharindiriye. Urumva umukristo mwiza, menya amakuru y'abaharindiriye ngo agire umugisha wo kumenya amakuru kw'abantu bihanganiye inzara y'i Betelehemu bari kurya. Ko Imana yabibutse ko heze Sayiri. Nawo maravuga ati reka ndemeshe inama y'umuryango, gusa sindababwira amakuru y'iwacu kuko nabamo wabukazi. Arabicaza arababwira ati muzi ingorane nagize, namwe mwarazigize, mwapfakaye mukiri bato, murabona ndashaje kandi mukeneye abandi bagabo. Nari ngize ngo mbasezereho nikomereze iwacu. Uwitwa Rupati, nibyo koko mabu, egera hino ngo usome. Ahita rini bati dore umwana uhiye, dore umwana ukeye, dore umwana sha. Asoma nyirabukwe. Naomi ababwiye Rusi ati urabona ko muka mugabo wanyu, mujye musoma Bibiliya, arasigaye nawe ukwiye gusigara. Rusi ati ngwiki? Naomi ati nyine muka mugabo wanyu arasigaye. Rusi nibwo yahise amusubiza aya magambo badusomeye, aramubwira ngo mawe winyinginga kugusiga ngo ne kugukurikira, namenye ko Imana yanyu ikiza umuruho. Njyewe mfite amakuru, abantu mufite amakuru, ntimuzaba uko abandi babayeho. Bamwe bazacogora ariko abazi Imana yabo bazakomera. Nibamara gukomera bakore n'ukuri tuzabaho, kandi tuzasuzugura ibya ababiryamamo, ababigotomera. Twebwe dufite amakuru ko abantu birinze ibyaha tuzabaho neza. Mana iguhe umugisha. Arangije aramubwira ngo njye mfite amakuru, njyewe igihe gito namaranye n'umuhungu wawe
ntabwo nagipfushije ubusa aho uzagwa niho nzagwa imana yawe nizaba imana yanjye mana itareba kavukire mana itita uko twavutse nusha kuba waravukiye mu kiraro nusha kuba waravutse mama ari muri kabari icyo uzaba cyo kiraruta huvu aramubwira ngo imana yawe itareba kumoko iyo ngiyo nizaba imana yanjye nagira ikizananukanya nawe atari urupfu uwiteka azabimore ndetse bikabije ntumara umubwira turacyari muto rusa aramubwira ati ndabizi ko idahamagara abakomeye ahubwo ikomeza uwo yahamagaye kandi ndafashijwe nyirabwo aramubwira tuzakenera umugabo rusa aramubwira ngo iyo nkurikiye irusha agaciro abagabo nitanga abagabo ariko abagabo ntibazana imana abagabo haleluya imana itanga abagabo ariko abagabo ntibazana imana imana itanga abagore ariko nta mugore wakuzanira imana teshole hwezi zamura ibiganza twasomye ngo abonye yuko amaramaje kwifurije kumaramaza mu isi dufite ibiduca intege satani agenda kwereka ibihanga byabo yiciye mu nzira akakubwira ko utabishoboye uzamubwire ngo iyo nakurikiye niyishoboye n'ubundi nje sishoboye kurikiye imana ishoboye satani nakubwira ngo urabona utagiye kumwara uzamubwire ngo n'ubundi navutse utabigize mu ruhare nakubwira ngo ikigali ntuzahashoba uzamubwira ngo no mu cyaro nta simiye yawe nariye nta pura yawe nabonye hoshe nakubwira ngo dore ufite umwambaro umwe uzamubwira ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye ko niko Yobu yasubije inshuti ze baramubwiye bati Yobu urarangiye abana bashize umugore akuvuyeho ubwo se uri kubona ubuzima butarangiye arabwira ngo hoya hoya haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kirongera iyo cyatemwe iyo datole shayizi kitaranduwe gipfa kuba kitaranduwe gipfa kuba cyatemwe gusa imana iguha umugisha niba imana yari yarabimbwiye gipfa kuba kitaranduwe kabone n'ubwo abantu bagikandagiraho bagiye gufunga rase ntabwo bituma kidashibuka kabone n'ubwo mu cyaro bagishyiraho isuka bagiye guharura isuka kabone n'ubwo abantu baza bakacyicaraho bibeshe bagize ngo ni intebe iyo kitaranduwe ko rero muri kumwe mu kiganza umubwire ngo hirya y'ubuzima twe dufite ubundi buzima nababwiye kiriya giti papa wa esteri yitiriye esteri babwira ko cyagiraga umuzi hari ikindi cya kabiri iki giti ngo cyabaga hagati y'ibindi biti bifite amahwa igihe cyose umuyaga wahuhaga ibindi biti byakikubitagaho bikakijomba ya mahwa ariko kubera ko gifite aho kivoma ntacyo amahwa yagitwaraga dufite amakuba impande zose ariko nimuhumure haleluya haleluya banabwiye Yohana ngo nza huba ko ari intebe y'ubwami bwa satani iri ndashimira imana iturindira aho ubwami bwa satani butuye bukatureba ariko ntibugire icyo budutwara haleluya bukatureba tugatumbirana nabwo ariko ntibugire icyo umusaraba ni wo bendera ryacu twabakijijwe twemeye n'isoni zawe niwutubeshereza murekeraho yewe dusoze ko ndi kubona mutagifashwa
noneho rata icyo giti ngo cyagiraga n'ibibabi byinshi igihe cy'izuba cyo cyahoranaga igicucu. Haleluya. Hanyuma rero ngo abonye yuko amaramaje kwifurije kumaramaza bakaguca intego ukamaramaza kabwiye bati soko uje kwa mushumbaruna ukabuguti njyewe ndabizi ko itorero ari rimwe ari rya Kristo ukamaramaza ntuhora urahinduranya amadini nkuri guhinduranya imyambaro muraho turacyari kumwe muri korari bakwimba mikoro kabwiye bati nahamaga n'ubundi navuye mu nda nta mikoro mfashe ntugujwe nuko batagwaye mikorofone ngahango nanje se bama mikorofone ngo ndabahigamira gutese uri kubahigamira ijuru barifite icyangombwa cya burundu icyangombwa gifitwe n'iyaduhamagaye ni imana itagira indi mana bibangikanye n'umwami udategereje amatora uwo niwe twakurikiye. Haleluya. Tuzige rugushwa n'umuntu iyaguhamagaye niyifite icyangombwa cya burundu. Umuntu nakubwira ngo bayi uzamubwira uti higamira imana yanjye ikore bunda kwe guhigamira imana igakora kubera iki yatera imana icyugazi nahigamira imana ikore nagusezerera umubwiye imana itanga abantu turacyari kumwe ntabwo babwibihe humura Yesu ari ku ngoma. Haleluya. Hanyuma ngo barajyana Rusa agenda yambaye udukweto tuvuga ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma tamara agatambara kubise muzi ukuntu kavuga kavuga ngo hahirwa abafite mu mutima inzira zijya niyo bageze mu gikombe kitwa kirabahindura baragihindura ntabwo hahirwa abageze Siyoni ahubwo hahirwa twe tugifite mu mutima inzira abageze Siyoni sibo bahirwa ahubwo hahirwa twe tugifite mu mutima inzira zijya Siyoni ngo bagere Betelehemu abantu bati mbe nawo mata amazina yarahindutse kigeragezo gitinze ku muntu gishengura umutima ariko ikigeragezo utagize mu ruhare kigusiga ukiri inyangamugayo ako kantu kandiki iyo kimaze iminsi gishengura umutima ariko kandi ikigeragezo utagize mu ruhare kirangira ukiri inyangamugayo umva icyo nakundiye Rusi nk'umukobwa kumuma muhagurutse aziyagiye burya umuntu uziyagiye yirinda gucogozwa n'ibyo abonye yagezeyo yirengagiza iwabo ko asize heze aravuga ngo nubwo iwacu hari heze ariko hanyise izina ribi uranyumvise hahanze hareze ariko hatwise amazina mabi nubwo heze hanyise izina ribi haravuga ngo kubera ko nzi icyo nshaka nkwiye guca bugufi aca bugufi ngo ahita ajya guhumba avuye iwabo byeze niko bimeze uru rugendo turimo rujya mu ijuru umuririmbyi yararimbye ngo bakundwe inzira irafunganye buriya inzoka niyo mpamvu Yesu yatanze urugero avuga ngo mugire ubwenge nk'inzoka kandi muzabe nk'inuma zitagira amaho inzoka iyishaje iragenda ikihisha yarangiza ikamara iminsi irindwi itarya ikiyima ibyo kurya ikavuga ngo kubera ko nshaje ngomba gushaka ubundi buryo kugira ngo isi n'abayo batamfatanya n'ubusaza ikagenda ikima ibyo kurya muri iyo minsi irindwi iragenda igashaka ibiti bibiri bifunganye biri ikagenda ikabinyuramo ahantu hafunganye ikemera kubabara kubera iki irashaka gusohoka yasize ikibiri gishaje ifite undi mubiri
ama wakayijombi kabati nubwa amahwa ari kunjo ndabizi ko ndi gusiga iki kibiri gituma nsaza gituma nasambana gituma nakweskoroka reka ngisige ikiyemeza ikihanganira makuba kukwizicishaka yinyuze muri byo biti ihita inyuramo cya gihuci nyuma kigasigara hakava mu inzoka y'umusore nibwo bavuga ngo kwiyiburura mbivuze neza uko ngo niko nikizu kimeze ikizu yo gishaje kiragenda kikihisha meza atandatu cyarangiza kigashaka ahantu hari ubukonje cyane cyane ahantu hari urubura kikagenda kigakubitamo umunwa uko kiri gukubitamo umunwa kwa gusaza birarangira kikongera kikaba umusore uko niko umukristo ujya mu ijuru atari adakwiye kwemerwa gusazishwa n'ibyari byo byose muranyumvise asizi wabo heze aragyacha bugufi arahumba muruko guhumba hari umugabo witwa Bowazi ngo niwe warufite umurima munini aho ngaho kandi Bowazi birasobanura ngo muri wewe harimo imbaraga hanyuma ngo yagiraga abakozi benshi hanyuma rusabwira abakozi basaruzi habaga ati mwanyemerera ngahumba habaga ati na kibazo nubundi humba ubundi si guhumba uragwiza ngo igihari guhumba ndagira ngo nguhanurire nkubwire ko aho satani yara zikugiye gukorerwa n'isoni aho ni Imana ishize ubutabazi utabawe bose babireba ababonye utangira uhumba batungwe no kubona ubaye nyiri umurima uyu murima duhumba muri mwakantu haleluya bitangira babona nta rugenzo bikarangira babona tuja turikiya bitangira babona twambara boda boda bikarangira babona twambaye shinga Ibyimana ubundi bitangira ubona ntashusho ariko birangira ishusho igaraga Haleluya Ibyimana bitangira ubona bidakomeye ariko birangira biko Mere Haleluya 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 Amubwiye bati nubundi humbura abone ikize Rusa homba ari kuririmba ati ntumpiteho mukiza umva uko nganya ubwo genderera abandi Nanjye tunsige icyari guhumba Imana igera kuri Bowazi namubwira ati ja gusura abakozi mu murima ntabwo yeruka kubasura Bowazi aramanuka ngo aho kugira ngo abone abakozi yangaje ngo abone umuntu uri guhumba uwo ndafashijwe aho kubona abakozi yangaje ngo abone umuntu uri guhumba komana we ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze ubutayu ni inzira itugeza mu by'Imana gutinda mu butayu ntibivuze ko tutazagera Kanani ntabwo ubutayu bukuraho Kanani ahubwo Kanani yo yibagize ubutayu vuga ngo amen kuki turizwa n'ibyago biriho kandari byo mugi barokorewe kuki turizwa n'ibyago biriho kandari byo mugi abagabo ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandari byo mugi kuki turizwa n'ibyago biriho kubona abakozi yangaje amaranye iminsi nabo abona umuntu mushasha w'umunyamahanga kazi haleluya abaza umusaruzi ati niko uriya muntu uri guhumba uriya umusaruzi ati nyine urano umumo wabo kazi ngiye kuguhanurira Iyo uri mu butayu ntubona umwanya wo kwisobanura. Hahidren, hari abantu Imana yateguye bagusobanura. Abo. Ntabwo wabona umwanya wo kurwana n'ubutayu. Ngubone n'umwanya wo kwisobanura. Iyo wisobanuye mu butayu urisobanya. Urisobanya. Nta mwanya wabona. Imana yateguye.
abantu bakwiye kuduso buri iyi nsinzi ryo hari uko wakuvugirije induru ari uvugije n'impundu haleluya haleluya niyo nsinzi ryo niyo nsinzi ryo mu magambo yanejeje Dawidi na magambo Sahuri yamwatuyeho Sahuri yaravuze ngo mwana wa undushije gukirano ni nacyo kizatuma Imana ikomeza ubwami bwawe nibaho ari ubuhanuzi buryoha nubwo duhanuriwe n'abanzi akakubwira ngo uzabyara ntakiriho agomba gupfuka byara nyine uzacuruza ntakiriho agomba guhigamira ugacu agapfa niba hari iteraniro riryoheye haleluya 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 ndabyemeye nzagaruka ntaguhenda henda birimo ntabwo ngo wo kabyara we ngo wo gaheka we njyewe ndabyemeye nzagaruka erega mani migambi yawe ku mwana w'umuntu bibi yagasa ihora rindiza magara Rose aramubwira ati mukobwa wanjye bansobanuriye muje gusoma bibiliya baransobanuriye siweho wisobanuye barasobanuriye buryo ki wasize so na nyoko haleluya oya baramusubiza ati bansobanuriye neza ibyo wagiriye nyoko bukwe byose uhereye aho umugabo wawe yapfiriye kandi yuko wasize so na nyoko n'igihugu wavukiyemo ukanza mu bwoko utazi aho tujya hari ikintu hararuta aho twavuye yego aho tujya aho tujya shelo holding trizine ibi biganza ntibizaburemwa amafaranga ntabwo uzicwa n'impsiko bonye marayika vomba maraso mu mpsiko rambwira ngo ntabwo azatunga impsiko itarize mana yanze ko bagutwerera impsiko biganza bya mana yonge kubiha umugisha sina ryawe ryongeye kumenyekana bagutesha agaciro baramwaye bakwikubisa imbere iko imana ivuze haleluya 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 nari mvuze ngo aho tujya hararuta aho twavuye twahavuye dutambitse ibirenge uyu munsi ibirenge biragororotse kandi hatugeze tuzagera n'ahandi haleluya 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 imana ni isoko idakama ahituruka kandi isoko ituzura ahijya ahatugeze tuzagera n'ahandi haleluya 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 tabwi by'imana bigarukira ku mamodoka gusa hirya y'amamodoka dufite ubugingo hirya y'amazu dufite haleluya haramubwira tumva rero ntiwongere guhumba ko rero muri kumwe mu kiganza umubwire ngo ntiwongere
amateka arahindutse arahindutse tuwongere gutinya umurozi tuwongere rwose bakagwa ngo wahombye ubonye inyungu zitsikamira igihombo maze bimeze uhere aka kanya urajura yo raharamumi urajura yora noneho hari nawe yamubwiye ngo nugire inyota uranywa ku mazi bari abasore bavomye nababujije nababwiye ngo ntihagire ukubuza dufite imana ikorera mu itegeko irategeka tugatura mu itongo ry'ukwanga irategeka ugatura mu biganza by'uwavuze ngo dushingira bakiriho turya igaburo baravuze ngo ntituzarirwa imana yacu ikorera mu itegeko kandi igihe cyo kurya nikigera ntabwo uricarana n'abakozi uraza dusangire ari naho yamubwiye ngo ntuzasubire guhumba mu yindi mirima aha ngaha Rusi ngo arayora asangira na Bowazi ngo atashe yahuraga n'abantu batuvuye hati mvuye gusarura ngo agere kwa nyirabukwe nyirabukwe ati ni mu murima wande hahirwa hahirwa uwakwakiriye niko nyirabukwe yamubwiye so trade nas byarangiye Rusi aho kuba aho guhumba gataha ahubwo bibibye biba ibye aha uri guhumba niho dusaruriye kandi ni byacu ni umurage imana duhaye amen amen Bowazi aramukunda babyarana uwitwa Obedi Yesu we buriya Dawidi akomoka kuri Rusi reka nkubwire noneho Orupa kubera guhitamo nabi Goliyati akomoka kuri Orupa iyo niyo ngombo burya Goliyati akomoka kuri Oruba iyo Orupa iyo uhisemo nabi ubyara umwanzi w'abantu b'Imana ubyara umwanzi w'abayisiraheli ariko turashimira Imana yashigikiye Rusi wahisemo neza akabyara Dawidi kandi kuri Dawidi ni naho hakomotse igisekuru cya Yesu yego haleluya haleluya mwakire neza ijambo ry'Imana Orupa ni nyirakuru wa Goliyati ntabwo mwari mubizi Orupa iyo yisemo nabo byara Goliyati muhaguruke tubwire Imana ngo dushoboze guhitamo neza dushoboze guhitamo neza aho abandi bari kugotomera ibya twebwe duhitemo gukiranuka abandi bari gucuruza imibiri yawe twebwe turacuruza ijambo ry'Imana haleluya abandi bari kujya hanze bagatera Imana kwicuza twebwe tuzurira indege tugiye kuvuga Imana neza haleluya Imana ihimbazwe shotre do 13 inohana ukuteye intambwe Imana irambwiye ngo ibigusigingiza bitaye agaciro mbonye uri kurira ku meza meza Imana irambwiye ngo yonge kuba ku buzima kuruta uko umwanzi yari yarabusenga genda wihagarariye hariya tujye gusenga tujye kubwira Imana ngo dushoboze kumenya guhitamo neza niyo password Mana turagushimiye rakoze kubana natwe waraduhamagaye ntabwo wigeze utubaza imyaka ntiwigeze utubaza akarere umaze kuduhamagara twasanze ari wowe umubyeyi uheka neza uheka imfubyi zikiyumva ko zifite ababyeyi uheka abapfakazi ukabibagiza umubabaro utoragura umuntu utitaye ku bamujugunye
umuntu agaciro utitaye kuba kamwambuye uri Imana ishobora byose uri Imana ishoboye byose uri Imana ishoboye byose uri Imana ikiza umuntu karande uri Imana yica karande uri Imana iterura umuntu ukamutereka mu mugisha todotendo shida ube tugushima iterano ryiza ry'umugisha Imana irambwiye ngo nimwumve ntabwo muzaruhira ubusa yemwe abumvishira ijambo yemwe abumvishira ijambo bagihumeka we Imana ibahuje n'umugisha urambye bahaye imbaraga zituma musuzugura ibyaha muzasuzugura isi barinze kuyoborwa nayo ahubwo mwebwe muzayiyobora bahaye imbaraga zanone n'iz'ejo hazaza rwanya intambara mudashoboye ndabatwikiriye isi izabashaka ibabure bahereye umugisha abandi baburiye baroko ya kaga kaje rwanya intambara nongeye umubare mwinshi w'abakizwa buri wese atega ibiganza muhuje n'ibyakugirira umumaro yewe akira ibyakugirira umumaro ndi Imana ihesheje agaciro umuntu wandikiye Imana Imana yavuze ngo urwo rupapuro yarusomye imuhaye igisubizo umuntu ufite icifuzo cya perime Imana irayimuhaye uyu muntu watse visa ntasubizwe niyakira igisubizo Imana itanze umugisha urambye kandi bahaye imbaraga zituma musuzugura ibyaha Imana yubatse ingo zari zisenyutse Imana irambwiye ngo buri wese wateranye imwibarujeho imwibarujeho ibibarujeho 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 iravuze ngo igiranye namwe amasezerano atesha agaciro andi masezerano umuntu ufite pasiporo ayizamure uyifite muri telefone ayizamure ndagushimiye ko izi pasiporo hatewemo kashe ndagushimiye ko uyu muntu arufite randevu yo kwa muganga umukijije ataragira ahajya ndagushimiye ko da pasiporo Imana iziteyemo visa asante Yesu Imana bahaye kurama mu gakiza barinze kugushwa n'ubusa tagolopen iravuze ngo kuko mwatinze imbere yanyu nayitinze mu byanyu tole gosheidu antraise uyu muntu wataye ibyangombwa arabibonye uyu muntu wari ufite icifuzo cyo guhura n'umuntu uri muri Australia Imana irabikoze uyu muntu ufite ubutumire bwo muri Amerika Imana irabikoze Imana ihaye abana bacu ubwenge Imana yubatse ubuzima bwacu ihojeje amarira abantu bari bari kurira abantu banzwe n'imiryango abantu bavuzwe nabo bagiriye neza Imana avuze ngo mwakire icyomoro kiruta igikomere mwakomeretse turagushimiye ko aho twahumbye ari naho habaye hacu tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu ntituzakuvonone n'iteka ryose amen amen reka gihagaze hano hafi reka atari yaza reka tugusabire umugisha ariko nagira ngo duheshe abantu umugisha reka tumushimire muhagaze nta kibazo mikoro ye muyirekeraho reka tumushimire twamukomera amashyi reka dushimire ijambo tubwiye ryo kugaruka n'umwuka umukomfirimye reka dushimire Imana haleluya haleluya ntabwo ari ikintu cyoroshye amen amen muratekereza ko ari ikintu cyoroshye nyira pasika sindagira umwanya wo kuganira nawe ngo twicare ariko ndawushaka nyuma y'ibi ngibi ndagushaka tuganire aya ntiyawe nyuma ntiyaza mu itorero ngo awunyime wagewe ibyo ni ibyacu ariko uri umukozi w'Imana reka mpanure ubuhanuzi nahawe ndagira ngo muhanurire Imana yambwiye ikintu gitangaje ndatangara Imana irambwira ngo ntabwo ubutumwa bwawe ari ubwo mu Rwanda hano Imana ikujyanye mu mahanga ukajya kuvuga ubutumwa bubakomeye nagiye kubona mbona agatuti ka
karekare kanini mbona uhagaza hantu abantu bari hasi abantu bari hejuru impande imana irambira ngo ugize urugendo rutunguranye ugiye kurira indege utagiye kuruhuka ugiye kuvuga ubutumwa uzakubita igihe kirenga ukwezi uko kwezi kuzenda gufata ngukwezi kwa kabiri ugaruke uzahita wongera ugira ubundi butumire imana irambira ngo ntabwo uzatura mu nziciriritse ugiye kusubaka inzu ya etage mu iki gihugu igeretse niyo nzu imana avuganye na uzajya winjira muzamuka amayisikari ubwira abantu ngo ni Imana ari yarabimbwiye mbwirwa icya kabiri Imana irambwira ngo imodoka nintangiye ubuzima reka dushimire umushumba wabikoze minyoni agafungura ubuzima bwawe dutunga imodoka yarakose cyane ariko igihe kitari kinini Imana igiye kuguha ijipe ndende nini nshya nkuko iri yari nshyashya ntabwo nayibonye nabonye ruhenya ariko ndaza kuyibona Imana igiye kuguha imodoka ya miliyoni zigera muri 35 miliyoni muri 35 Imana irambira ngo mubwire ngo kuko yemeye kunkorera akemera guca bugufi akemera ko mutuma akagenda nange ngiye gusosa ibyo navuze Imana yakubwiye ibintu bikomeye ntabwo urabibona ibi ngibi n'utundu duto turi guseruka hari ibintu bikomeye Imana igiye gukora uzabibona ikintu gitangaje Imana irambira ngo bizasoza uri umushumba ntabwo uri umuvuga butumwa sinzi tariki bizaberaho sinzi ukwezi sinzi umwaka Imana yambwiye ngo uri umushumba iyi evangeliste izavaho uzaba umushumba ikintu gitangaje Imana irambwira ayayayaya ivuko ryawe irakurahira ntuzongera kujya gutura iyo wavutse ni Kigali uzavana Kigali ugiye i Burayi nuko bizagenda Imana irambwira ngo ngubwire ntuzigera ukenyuka mu muryango iwanyu harimo umwuka wo gukenyura abantu ariko wowe imyaka ijana uzayigira uyikandagire mu ijana uzayikandagiraho uyivuge ngo ijana ndayikandagiye kandi uzaba utari wafata akabantu uzaba utari wunama Imana izaguhakurama umwuka w'Imana arambwira ngo Imana igiye kuguhera abana amashuri donge ibigo by'abana birahindutse umugabo wawe abonye ibyo gukora byagutse guhera none uyu mwaka niwo mwaka umugabo agiye gukora cyane natangaye cyane none Imana irambwira ngo Imana igiye kumuha gucuruza amamodoka we agiye kujya ahindagura amamodoka umugabo wawe ariko nzamubona yemwe sinari namubonaho hari umusore uzamunzanira reka dushimire Imana akazamuza umugabo wawe ni umunyabwenge cyane ni umuhanga ariko yaciye mu ishuri kugira ngo azumve umuhamagaro wawe Imana yemera kumucisha mu ishuri yemera kugira iby'imwambura usa naho ubaye amaboko ariko igihe cyageze ngo imugire amaboko imuhindure umugabo nyamugabo agiye kwicara mu bitaramo by'abakira zicara mu bitaramo by'abakomeye kugira ngo muzasaze mufite umugisha wuzuye iciye kuri we iciye kuri wowe hose impande zose igiye gutanga mu mugisha reka dukomere Imana yacu amashyi menshi Imana yambwiye ngo imodoka ni wowe ugiye kujya witwara nabonye perime mbona ubonye perime mbona uritwaye shantu zigera ukora impanuka mu buzima utwaye imodoka yawe uzari dusaza haleluya haleluya ntuzigera ukora impanuka Imana igiye kuguha gutwara imodoka mu mutwe no mu maguru no mu mutima ku buryo umva no mu birometero Imana izajya kumvisha ibiriyo ku buryo uzajya utwara ntuzigera ukora impanuka y'imodoka reka dushimire Imana ibikoze reka tuyikomere amatsi menshi ndagira ngo duheshe abantu umugisha iri torero ryacu dufite pla mwazibonye turi ku hano ntabwo ari iwacu turakodesha ariko tugiye kubaka ninde muntu wumva nge na nyirapasika twamusabira umugisha agatanga ituro ryo kunyubako nge na nyirapasika nitwe turabasabira umugisha hakumva yatanga kunyubako agatanga ituro ry'akava ati yewe mana ndakubakiye ubwo Betlehem izaba iteranira mu rusengero ndashimira Imana Christophe ni inshuti yawe ndabizi uribuka ko Karuvari yateraniraga muhano iva hano igiwabo natwe turenda kuzavana tukajya iwacu se umuntu abigizemo uruhare nditwamusengera tukamusabira umugisha ninde wumva yazo aze tumusengere aze teri ntambuze ngwino uwumva bishaka tingiriye ubwo tuzaba tujyayo mukavuga ati yemwe reka tugire mu itafari ryawe hagurukana itafari ryawe hagurukana ibuye ryawe hagurukana umusanzu wawe ubwire Imana ngo mana ubwo bazaba baririmba nange itafari ryanjye ubwo bazajya basenga nange ibuye ryanjye ubwo bazajya bavuga ngo aha ubwo mba mivugiye ko ari n'abashyitsi
basengera mu yandi matorero ariko bo barubatse ngwino wubake na hano tugiye kubasabira umugisha abo bantu babiri baje undi nawe waza undazi undi wumva bishaka ngwino ngwino turaguse ngwino ma nimumukomera amashyi menshi nimumukomera amashyi menshi nawe uri guhatwa mu mutima ngwino ngwino nawe ngwino nta kibazo ngwino tugusengere nyirapasika dusabira umugisha reka mbabwize ukuri njyewe ngira umutwaro wo kubaka insengero njya numva n'izi wabandi nzazubaka kuko Imana nimpa amafaranga ntabwo tuzubaka iwacu gusa n'ahandi tuzasanga bubaka tuzubaka ntukagire kwanga gukorera Imana ukoresheje ubutunzi bwawe Bibiliya iravuga ngo umugisha uza mu mpano ukoreramo ngende umuhanuzi nyirapasika n'umubwiriza butumwa akaba n'umuhanuzi kaba umushumba impano zacu n'izi Imana icisha mu migisha yacu iyo utanga amafaranga yawe Imana iravuga ngo nzakugira ububiko nzajya nkubikamo kuko uri umwizerwa ubwo abaye umwizerwa muri bike uzaba n'umwizerwa muri byinshi nicyo gitumiye w'Imana bike ni byinshi ntuzabitanga Imana igupimira kuri bike ikazareba ko umutima wawe ubohotse ikaguhindura ikigega ikaguhindura ububiko amen amen batatu babonetse undi nindushiza harundi ibana neza arahari ngwino wino ntabwo twavuze ngo uratangaya ngwino utanga icyo ushoboye utange munyumve neza sinavuze imibare nguvuge ngo pastor yavuze menshi ngwino okay ndeke ya babahe code y'inyubako hari he code ebyiri waba code hari code ebyiri hari code y'amaturo hari code y'inyubako wabashyiriraho code y'inyubako abashobora kubikora bakoresheje code y'inyubako hariho ko account ya bank muri BPR hari Momo Pay ingiri ya 5334 iyo yo hasi inyubako hejuru hari Momo Pay yindi y'amaturo abakiri mu mahanga bashobora gukoresha word limit iri yabashobora kwikoresha nimero nta kibazo abantu bose bahabwa umugisha reka mbabwire nyira Pasika uyu mwanya turi kumwe n'ukuri pe Imana intera akantu numvaga nanjye nakavuze ati urira indege uje kuryama ubanza uruhukeho ariko Imana ibikore nimubwifurize pasiteri umugisha be nanjye njye mbikora ariko asa niba minyona kugura imodoka nanjye Imana impa amafaranga nkavandi muri indege ijya Dubai si umugisha w'Imana akajya ashima Imana nanjye izina ryanjye rikazamurwa mujye mushaka amazina yanyu amenyekana aravuga bakoze ibikorwa byiza ukwiriye kuzaba muri abo bantu ntukabeho ushaka ko bagukoreraho gusa uje nawe uvuga ngo nanjye ndakora amen amen reka babahe code icyo mutanga Imana ibakubira inshuro ibihumbi icyo mutanze Imana ibakubira inshuro ibihumbi icyo mutanze simvuze igihumbi ibihumbi irabishoboye kubikora irabishoboye icyo ukoze cyaba gito cyaba kinini ukubaka Imana ikubakire nawe ikubakire nawe ikubakire ndabivuze ndu mukozi w'Imana nawe ikubakire ntiwakubakira Imana inzu ngo nawe izakureke ngugwe mu butayi ugwe mu bukode ntabwo bishoboka iyo bikoze ukabikora neza ukabikora ubikunze ukabikora ubyishimiye Imana urayubakira ikakubakira ntucikanwe duhaye n'abadukurikira online hano hari amakamera menshi reka dushime ko abantu bashobora gutwara ubutumwa bukagera kure ni byiza ariko n'abandi mujye muharanira ko igikorwa cy'Imana kiba cyiza nushaka ushyire mu giseke shyira mu giseke nta kibazo zana ushyire mu giseke ni 2,200 byawe ni 5 byawe ni 10 byawe ni 20 yawe se ni 50 yawe zana mu giseke tubasengere erega hagaza hano kugira ngo tubaheshe umugisha yarangije kubwiriza ibindi turabikora nyuma turashaka kubasabira umugisha kandi rwose ndakwinginga ikiganza cyawe kibakozeho ubarambike ikiganza na message nuyihabwe yitange simbyigana n'amasaha n'ubundi ndi hano kubwabangaba aba nibo batumye nda turagusengera reka dufate umwanya tugusengere fata ituro ryawe tuyagaye rishobora kuba vuga ariko se iritafari ry'igihumbi rizamara iki ritange iritafari rya bitanu rizamara iki ntabwo gutanga ari ugutanga byinshi umuntu atanga icyo afite kandi ntimukabigire ibintu byo kuvuga ngo ah ngo nejo muni narakoze ujye ubikora kenshi n'ubundi nawe Imana niguhiza guha kenshi izakongera yongera ikongere yongera ikongere yongera ikongere nawe uyongere nawe uyongere nawe uyongere yuvuga ngo ndakongera mana ndakongera n'ubundi naduke mfite niwe watumbaye nibi niwe wabimpaye n'utudukeya niwe watumbaye ndakongera nayo izakongera ngwino haguruka tujye kubasengera mutange mu biseke mutange kuri code mwayibonye hari ababa bashobora gukoresha account ya bank BPR iriya nta kibazo mwayikoresha ariko uburyo bworoshye Momo Pay
zeru eshatu mirongo itatu na kane gatanu amazeru atatu mirongo itatu na kane ubwo mbivugiye ku bari ku makamera bashobora kuba batari kureba kuri screen hari okay tugiye kubasengera hari undi ushaka kuza ngwino mama mukobwa wanjye ngwino ngwino hano ngwino hano urira hano ruhimbi hano urira hano yenda nyira pasika by'abahungu n'abakobwa agusengere umugisha w'Imana ariko kuki mutazanira nyira pasika jiye kuki mwamuhasa amazi nanjye naya sije muzane ji musubiza ari amazi mutabare muzatuma tugwanuka kandi twatinda ujye umwaka ku kaji uri Imana irema ibitariho bikabaho yo kwizerwa mwana ukura ibishoboka mu bitari kuzashoboka ahari amarira uhari mu munezero Yesu agipfuka amahano inyama zo mu nda zari zigiye gufatwa n'ukomeye umurinze kugwa mu mahanga mu Buhinde uremye mu nda ye ikizima wirukanye ikizira umuhaye umugisha urambye umuhaye guseka no kwishima nyina w'abana benshi urakoze kuko umuhaye umugisha wakubanye n'abana benshi aya marira ibyo bakoze byose ubitesheje agaciro urakoze kuko ukoreye igitangaza tugushimiye neza n'imirimo n'ibitangaza ukoze mu izina rya Yesu amen kadukomere Imana yacu amashyi menshi uyu mwana wacu ndabizi Imana igiye kuguha abahungu n'abakobwa ugiye kubyara kandi uzabyara amahanga uzabyara imigabane abana bawe bazaba ubwoko bukomeye ni isezerano Imana yaguhaye ariko rigiye gusohora genda utange tugiye gusenga ndasaba urananiwe ariko urabikora kubw'imbaraga z'Imana ndashaka ko tubasengera tubarambitse ibiganza bibiri igisobanura imbaraga z'ururimi ikavuga n'imbaraga z'ikiganza uyu mwanya yakoresheje ururimi turabasengera tubarambitse ikiganza ikiganza habaho icyo bita transfer imbaraga z'Imana zimurimo zindimo zikumanukiremo zisenya buri kintu cyose cyari cyarabaye igikuta ku buzima bwawe ni amafaranga utanze Imana ifungura amafaranga icyo umuntu abiba nicyo asarura icyo nyine icyo bibye kibimbuto mu muryango kibimbuto mu bana bawe kibimbuto mu rugo rwawe kibimbuto ifungura mwari muziko ariko bigenda iyo ushaka ikintu urakibibira murashaka kubaka amazu mubibe ku nzu y'Imana Imana ntizibagirwa amazina yanyu tugiye gusenga reka nsabe Johnson nawe watanze umugabo w'Imana nduri kubona wavuze inzobe yasimbutse eshatu neza wagira ngo wari kumwe nawe ni mukuru wanjye tumureba ko dusa nuko nabaye mugufi ya gusa nicyo nazize ariko ni grafrere yasimbutse inzobo yageze umwanya wo kubibabwira bamwe barabizi ndashima Imana kugeze ku munsi wo gutabarwa yabivuze numva umutima ubaye ngo kwa numva birabaye apana kuba ngo bizategerezwa no uri mu minsi yo kubona Imana ikakwiyereka ukayibona ukayihamya uzahagarara hano ubwira aba bagore n'abagabo ubabwire ngo wa munsi nabonye ukuboko kw'Imana haleluya amen uyu ni madamu we turiko nakomenda gusa nawe ntagureba hari ukuntu abantu bagarana ukabona barasa oya barakwiranye baraberanye dore uriya nawe ni wanjye nda hano nawe nyira wanjye we nda hano ngwino hano we turasa tubona ko neza ngwino hano mbere yuko udufatanya gusenga nyira pasika banze akwatureho umugisha afite akabebe k'amezi abiri madamu amaze iminsi ayifuza umugisha hobera nyira pasika hobera amavuta ye hobera muhobere rwose muhobere ngaho reka gusengera kwatureho umugisha dufatanye gusenga cyabugufi rega nubwo uri pasiteri buri iyo dushaka umugisha duca bugufi mwatureho umugisha w'Imana ledo beko shata palaza leko talaza lima Yesu mahoro yanjye Yesu baraga zanjye we urahari hagati muri twe mwana urahari byiringiro bidakoze isoni urakoze kuri mu ruhande rwacu tugiye gusengera ubwoko bwawe uyu ni wo munsi wo gutabarwa kwawe uyu ni wo munsi wo kubona imirimo y'amaboko yawe mwana uyu ni wo munsi uyu ni wo munsi numva hari imbaraga z'igicu kigiye kwihinduriza imvura ikagwa umugisha w'Imana ukaba hagati muri twebwe yo tugiye gusenga
bakumbere mikoro nawe urasaba umugisha tu uri pasteur rega munsi nimitswe n'uyu yari imitswe nakoresha amavuta tujye gusengera abantu umwe mikorofone Yesu Kristo tujye guhera hano dusenga namwe utangirire hiri nyira pasika here hirya mujyane nange ndahera Data mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imana. Uravuga bikaba wategeka bigakomera. Yirukane ikintu cyose kizitira umugisha wawe. Uhereye umunsi imiryango yose. Imbuto bibukire. Kubwo uyu murimo werekeje amaboko cyose. Imbuto bibukire. Abakuvumye abavuze ko Yesu azageraho ukora cyane ukavunika ukaba ubakire. Uhereye umunsi mara bawe. Ikubakire umugisha w'urubyaro ikumugisha wo kunezererwa uhure n'ikiganza cy'ishima mbonye inyubako Imana iguhuze nayo ahoro y'Imana be kuri wowe tuzakorwe n'isoni ubakwe n'Imana uhindu n'abanzi barwo kandi guhugisha mu rubyaro uringisha w'amahanga sote tayiseni amashusho yawe Imana yongere iya komeze Imana yirukanye imvune tosoiden saive yakwemereye ubugingo tuzakorwa n'isoni tuzamwara Imana irambwiye ngo aho abandi baguye Imana irambwiye ngo wakire umugisha wawe mahoro y'Imana kuri wowe ukazahirwe aruta yavuze tuzakorwa n'isoni tuzamwara kandi uhure n'umugisha uguhiga akorwe n'isoni kandi amaboko yawe mana we mbonye marayika ateze umuswara akagubarira mana irisinge nawe imbaraga zima imana ntirusengwa n'abantu kanza amahoro ntawake imbaraga zima ifunguye inzira abadayimoni bari barafunze ibafunguri isoko isoko ntirisongera gutobwa niko imana ivuze imbaraga z'imana zirakugose icyubahiro cy'imana kiri kumwe nawe uwiteka arakugose imbaraga aravuze ngo ntuzakorwa n'isoni byose byose azabiguha mugisha w'Imana uri mu biganza byawe ntabwo uzakorwa n'isoni ntabwo uzamwara Imana iravuze ngo ibitero byose by'umwanzi bitaye agaciro akira kwinjira muri gakondo yawe kandi akira uburinzi bw'Imana uzarama humura ntuzapfukenyutse Imana yavuze ngo ibyo bavuze bitaye agaciro Uwiteka ari mu ruhande rwawe aguhaye ubwenge aguhaye kubaho uzagera kure tuzakora cyose kizakubera cyiza Imana umwishavuze ngo ipanditse nesone dene mugahanga izina risha Imana yavuze ngo humura tuzakorwa n'isoni aguzamwara iguhiga n'ibikurwanya bitagaci Imana iri mu ruhande rwawe mbonye marayika ashize umukororo mbyimbere bivuze ngo Imana ishize indahiro irirahiriye irongeye irirahiriye ibyo utashobora gukora Imana yabigukoreye koko kwiza kw'Imana kukuriho Imana yavuze ngo uririnde isinya urugendo rw'umugisha koko kwiza kw'Imana kuri wowe kandi ishobora cy'Imana kirakugose iravuze ngo uzabyara impanga ni Imana ibivuze kandi Uwiteka aravuze ngo agosha amarira maya ya mbonye numvijwe iby'Imana rimbwiye ngo niwakire kwitaba telefone y'umugisha kandi mbonye ari impapuro zaho agaciro Imana urakoze kubw'umusha wawe kandi Imana ikurinze kurota nabi no kwiheba Imana izakubaka izakubakira Imana irambwiye ngo nuhumure mbonye imbere yaho handitse ngo Amerika Imana irambwiye ngo n'umugisha uremereye ze dutishko finance Imana iri mu ruhande rwawe kugira ngo ikore igitangaza imbaraga z'Imana zirakugose turagushimiye Imana tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu urakabyara uragaheka tituzakuvaho none n'iteka ryose amen reka dukomere Imana yacu amashyi menshi
ndagira ngo uyu muntu wanjye umusengere by'umwihariko ngwino hano Johnson papa rufa ngwino hano ndabizi ko muri abubatse uyu murimo ngwino hano papa president ngwino ngwino hano sana n'umugore wawe na mama rufa ze muze nzi cyo nkora Yesu yaravuze ngo ibyo nkora uyu munsi ndi mubizi ariko igihe kimwe muzabimenya ni muze nzi igisobanuro cyanyu kuri mwe ngwino mukuru w'itorero ngwino n'umugore wawe ni muze mupfukame hano imbere y'umushakazi w'Imana ni muze hano mupfukame ni mwori ruruhimbi ni muze hano Eugene ari ngwino hagararira imbwabo wawe ngwino ngwino hano muze hano muze tuwasengere tuzi cyo muri cyo tuzi igisobanuro kandi Imana nemerera ko muza guhagarara ngapfukame imbere yayo hari kigiye gukora ku buzima bwanyu aba bantu nabakozi b'Imana bakoze uyu murimo kandi hari ibikorwa byinshi bitanze bagomba kuzakora bimwe n'ibindi barabikoze bene data hari amaboko Imana ibikeneye kubaka aba bagabo n'amaboko bakozi b'Imana abubona aba nabakozi b'uyu murimo w'Imana ndagira ngo tubatureho gukingurirwa amarembo bakingurirwa inzira Imana ibakoresha ibintu bigari atimindi vuga rwose bikomera amashyi menshi tugiye gusenga haleluya haraposke fayite rama shande lezole ntabwo uhamagara abakomeye ahubwo ukomeza komeza uhamagaye papa twamaze kumenya ko ya yesu kugukorera ari twe bifitiye inyungu nitwe nitwe kuko turi guhinga mu kwacu nitwe turi kubaka ubuzima burambye kuko dufite amakuru uhindura ibintu bigahinduka mwami ko abakwiringiye ubaho umugisha ole basheta pako shendema presence aba bantu warabahamagaye kandi uyu murimo hano mwami aha na hera kwa byinshi batuyeho ibigufasha kuba bakora uyu murimo bijya bimenyekana ko bagukorera kuko ikiganza gitanga gihora hejuru ibiganza byabo bizahore hejuru zabahe kurongeraho abandi baburiye uzabahe kurokoka ibyago bubakwe nawe bakomezwe nawe icyo bakoze cyose kizababere cyiza babone umugisha wawe umugisha wasezeranije abagukunda ukuboko kwawe kw'imbaraga ukora ibitangaza haleluya biganza bye bizahore byakira ubuntu bwawe mwami we kandi ineza yawe uzabe kubamukomokaho bose koloshedne agakiza kumwimerere umukomoko wese azabona ubugingo urinze umuja wawe kurwara umutwe bikomeye kandi umurinze mbeba wirukanye injyanye wirukanye byafatanye umuhaye umugisha urambye kandi umugisha ni nkubiranye urakoze ko mbonye imvura y'umugisha igwa mu myaka yabo mu mirimo yawo urambwiye ngo ibiganza bitanga bihora hejuru saba iyo umugisha umuntu wese turi kumwe mu iteraniro bose batega ibiganza aba nibo bagiye kubakora urusengero nibo bagiye gufasha impfubyi nibo bagiye gufasha abakene buri wese uteze ibiganza arifuza ko wamuteze imbere bakazateza imbere tugukomeye mu mashi kuko dutashe tunejejwe n'Imana tutuzakuvonone n'iteka ryose amen.